Wiyogoshesha uburoso n'imyaka ufite, ubundi wazaguza ubwawe. Ubundi si njyewe mbikozeho. Iyo myinyo yawe inuka. Baba we, mbega amenyo anuka! Na Colgate yanjye we! Ndabibwira papa. Wibeshye. Njyewe umva, ndakurambiwe wese. Nzajya ndahaha, ujye ugira ute, uri ikimasa se? Nzakubaga kubonana. Sepa ko abantu bashakiraga abagore, ibyo byari bya kera, turacyari mu kinyejana cyanyu. Hey, hey, dore nguyu. Komera. Uretse manza yabitekereza. Utanyanduza wese. Baye turashize. Ubu se uyu niwe wanshakiye pa? Amwaye. Umugabo muremure w'urukara ngiye. Cyo kibera bera ushaka uwicaye. Uradukoma, ibyo ukora bidutera guseka pi, haba urubyiruko n'abakuze, twese ibyawe biradukoma, nzige nzige, oh la la. Mbese reba ngo ura Jean Pierre wumva namuhaye umugore bamarana imyaka 15, namwe baracyabana, nta n'umwe urakubita undi. Ye bose uhumura rwose. Dore nasi reba nuzi bava kure nasi ntabyaye gahungu, ahubwo se ndakoze. Nta muntu n'umwe njye ndakomisiyonera ngo urugo rubure gukomera, ntabwo bishoboka rwose. Yohereza n'uwo wundi, mwohereze pe, mwohereze, humura. Mva, ariko kazi kanjye gutuma Nzige nzige, uradukoma, ibyo ukora bidutera guseka pi, haba urubyiruko n'abakuze, twese ibyawe biradukoma, nzige nzige, oh la la, nzige nzige, oh la la, nzige nzige, oh la la, nzige nzige, oh la la. Ah, koma. Itesi muzehe. Cyane fresh kabisa. Ne. Gutangaza iki? Ibintu byinshi cyane sha, ni byinshi birenze. Ufite umwanya ngo mbikubwire? Sha, mfite umwanya se. Nk'umunsi Umuntu wose. Hari umuntu nari mfitanye gahunda nawe mu rugo, ntari bi. Nta n'iminota 80? Oya, iminota 5 yo no ndayiguha. Ntacyo, reka ngo ubite mbangura. Bimeze gute se? Ni sawa ngo ejo Sha. bundi nabonye wohereje ubutumire, ndegereza igihe cy'ubukwe buzabera. Rero bavuga ko nyir'inguru mbi atayibara. Yego se. Kandi ko warose nabi burinda bucya. Ayiwe. Sibyo? Sha, ukuntu byagenze rero, burya byarapfuye. Sha, byarapfuye mwa, byamaze amezi aya. Ariko abapfuye Birangiye. barihuse disi. Ntabwo bihuse kuko Reka nkubwire, igihe bakubwiriye ko njyewe ngora ako kazi ko gukomisiyona ukanyimikira ka. Ariko nanjye nari nje kugushaka. Reba. Nari nje Reba. kugushaka. Desire uriya mugore afite si basazanye? Njye wamumuhaye rero. Umva rero. Yego. Bibaye byiza se akazi urakabonye, njyewe nonaha tuvugana akaguha, ariko se wambonera sigira? Ziba zihari. Byari Ewe, bite? ah, no, Ariko hano dore desanje hariya muntu uza hafi yo mu rusisiro isugi. Burundu. Ariko niwumva imodoka, wumva Hajya imodoka iri ku isoko itarakorwamo, wumvemo uwo nguwo rero. Aracyafunitse. Ewe tata, arafunitse. Nanjye N'ishashi ngenewe. ni mashashi. Umva, ndakubwiye ngo ni mashashi, niwumva ngo Mutupi mutupi. Niwumva nk'imodoka ivuye i Dubai, uzabona ari ngo ubanduye imodoka ivuye i Dubai. Nanjye nibyo nshaka, niba gifunitse. Arafunitse. Deregiti. Arafunitse rwose. Kuyikomisiyo ngushire haye. Ariko ngereka nkubwire. Yego. Niba ngiye gutambagira umurima, ndawutambagira neza, ngareba buri nguni, buri nguni, ngareba ko ndamabuye Buriya yari. Ntabwo ari umurima. Ariko ndi Ese ni kugereranya. umurima? Ndi Ugiye kunzanira ikibaraza. Oya, niyo mpamvu ndi kukubwira ngo mbese uko ateye buri Ntabwo ari rugingo rwose nararugenzuye. Ntabwo ari nta ikibara ngutumye. Nta Urumva? kibazo afite. Okay, ngaho genda ukomisiyo, genda ukomisiyo na genda ukomisiyo na. Umbaye vanse bavanze. Vanse kambe nkukubise sengisa. Angahe? Mbe ngwaye sense. Reka, reka, ibyo si bibaho. Reka Vante ntabwo njyaga reka munsi mbe ngo y'ibihumbi emva. 10. Niba ari ndayo ifite, okay, komereza. Ntacyo, ni kuri telefone. Oya da. Reka mwumve nkohereze 8000. Setu bavuba vuba 10, menye ngo ngende ngurira n'umugore akabenzi. Okay, ntacyo. Menye ngo Ntacyo, naribi 078. Urarenza aho yo gukata. Ntacyo, ntako. Twagiye. Ndakureje 78. 79. Yego. 410. Sawa. 120. Sawa, message yaje. Noneho. Ni iyi. Reka nkubwire, numubona mvugira ngo numubona. Singetse haya se. Noneho ngo ni kuri phone. Sawa, nimero niyo ngiyo. Ariko numva ngo uhamagaye ituza wihute nyine uze umurebe. Eh, sawa. Sawa sawa, arara. Oh, man, ziggy, ziggy, oh, la la. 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 Ndakubonye sha, ndakuvumbuye, uboneye igihe. Gahunda yawe yagiye Sha, neza. uboneye igihe, yagiye neza. Umeze neza. Urabona ko yagiye neza. Gusa gahunda sinayikwiye. Ambo rero nuko tuzi ko byapfuye. Hajya nari naguhaye angahe hajya kwanza? Njyewe naherutse turi Hajya wari nari naguhaye angahe? Oya, gusa ibyo bijemo gute? Njye naherutse Sinari naguhaye nguhaye amafaranga yanjye se. Wambaye ikiraka turishyurana. Sinakugejejeho gahunda. Si byapfuye se, si ubizi? Sini ikibazo ni Oya, ibuma twenda tugabane Oya. igihombo, bumaheho gato. Uretse- Nagukuramo n'inkweto. Twari twabyumvikanye. Njye nagukuramo n'inkweto. Ikibazo Urabizi. si njye, wowe wari Sibyo? unaniwe ng'umugabo. Oya, ntago nananiwe, uri kumva, reba ukuntu Ikiraka byagenze. cyanjye sinakirangije. Umuntu wanangiye umuntu wandangiye yari afite nasanze afite aba batatu, ukumva? Ubu nanjye nagezeyo nisanga ndi uwa kane. Ubwo ibintu wangora, ibyo bibaho. Ko njye wambwiye ko ushaka umugore. Aya, ubundi icya mbere cyo tugiye mu kwiruka ntiwansiga, sibyo? Tugiye mu kurwana ntiwandusha, sibyo? Simereza rero, nkomereza. Oya, yabe n'amakuyame kuko ndabizi urayafite. Oya, oya. Tubyumvikaneho, nawe uri umujene. Nimba ushaka amafaranga yawe twabyumvikana. Tubyumvikane kandi bwangu bwangu, ndagiye. Muri iyi minsi nayo mfite ikibazo, urumva? Ubu nonaha Mere yaragwaye. Ubu nonaha mvuye gutanga ikindi kiraka ku ndi Kora. Mukomisiyoneri. Ikibazo si njyewe, Sibyo? wanategereza. Aya, ibintu wari ubizi sha, Iki bari abasore bose bambwiye ko ari wowe wamubarangiye, nanjye uraza uranshuka nkwa amafaranga yanjye. Maze gukemura ikibazo cyawe, maze kuzanira umugore wawe, urumva? Nanjye ubwo mere yahise agwara ndani n'irya byeri rya rodonari ndajya. Okay, ntacyo, reka tubirangize. Wajya washobora guhinga sira, aya maboko yahinga? Ngano hinga. Eh, wahinga. Ngano hinga. Ejo rero, ejo ngo ejo uzazinduke ngo umushike. Ariko uzanyungenga. Utuza bizaterwa nuko uzahakora, sibyo? Ikibazo tuzavuga. Okay, sawa rero, ubwo gahunda nizo ngizo. Amazi. Ntabwo ari njyewe uzagira ibyinyo bisa nk'umukara sha, abandi bari kubigira. Wayigiraga gutera. Iki gihore cyo kahopara, ubundi ufite ubwenge, nzaguhuze n'amacinya. Uri muri boroshesha uburoso bwanjye, nta n'isoni. Ntizi njyewe Kandi zikozeho. ndakwimereza uburoso bwanjye. Ubundi ikintu kingana gutya kiboroshesha uburoso n'imyaka ufite, ubundi wazaguza ubwawe. Ubundi izi njyewe mbikozeho. Iyo myinyo yawe inuka. Baba we, mbega amenyo anuka! Na Colgate yanjye we! Ndabibwira papa. Wibeshye none ndaguhuza n'amacinya nta n'ibyuzi. Njyewe nayo mazi ndaye kumena. Narakwica aho. Papa we! Wahereye, aho wahereye. Papa! Aho wahereye, noneho papa asange nakwishe burundu. Papa! Ndaguheza iki nacyo. Abwiza utari kuwamuretse. Urangurira uburoso na Colgate kaburetse. Ndabugura, humura. Umva rero kababwira. Ngambwirire. Uriya musore wa hano hirya kwa Ntuza, kwa bava kure wose, namubwiye ko ugomba kumusanga yambaye n'ibiceri, reka. Papa, njye ibyo tubireke. Inyama wariye ejo bundi zarihashye. None si wowe ushinzwe kumahira? Sindi umwana wawe wabyaye? Mfite akazi. Ufite akazi, nushaka uziba, ariko mbirye. Ngaho ni nyine nagutanze wariye. Unanga urangurisha, najya kukureka. Papa, warayi najya kukureka do. Kegoge nambere zingasi ndaguza jura. Inka papa, ndanze. Wanze gute se? Nawe. Wangohere? Nshaka, nashaka abakize, nashaka abarinde, nashaka abari burugumesitiri. Unyumvire. Nashaka. Unyumvire. Nawe nshaka, nashaka abakize ute, nzaguma hano irya ibiryo byawe wahashye. Nushaka uzajya kwiga, nushaka uzambara ipantaro icitse, ariko ibiryo ubingurire. Ikintu kirankandagira nacyo. Ndoza nacyora. Wi, papa. Mpereza igipirizo cyane. Sohoka. Munera igipirizo. Ubundi panga iki ngiki wazagishakiye umugore, njyewe ukandeka. Oya, ndiko gushakira umugabo, weho urakuze. Njyewe uzashakira iki ngiki, njyewe singana nacyo uko rurebana. Umva se nyine, njyewe gahunda ihari niyo kukubwira uve muri uru rugo. Naho najya. Genda, naho njya. Naza ukabura kugenda. Naho njya. Ibintu byawe ndabisohora. Nari bubisore, ndajya kukurega. Ni abayobozi babaho, si wambyariraga iki? Njyewe umva, ndakurambiwe wese, ndahaha ujye ugira ute urika imasa sinzakubaga kubonana. Sepa ko abantu bashakiraga abagore, ibyo byari bya kera, turacyari mu kinyejana cyanyu. Njyewe ndi uw'ubu, nzishakira umugabo nikundiye wanjye mwiza, igikundiro cyanjye. Ngayo nguko rero, ugende utoragura imbobo zo ku mihanda. Ntoragura iki? Uzanye. Nzazana umugabo mwiza w'umukwe mwiza. Naguhitiyemo. Inka icyenda we unazo ushaka se? Enda se zizi. Ewe, bazazinywa, ariko ubundi ntabwo wabyaye umukobwa mwiza ra? Urareba ute? Ngandeba. Umukobwa mwiza, umukobwa Ewe mwiza. we, na nyashi. Nibyo uzemereye imibuno ingana iki? Aya batayemera. Ni imibuno mingana gutya, ntabwo biba bikenewe. Genda, bazanyemera. Uza abasore beza Birabareba. basigaye Njyewe naguhitiyemo biga n'umwana. Nawe nshaka. Tuzabyarana abana. Nawe nshaka, nzishakira uwo nakunze we. Ceceka se. Turakurambiwe, ugira ushake. N'amazi ikibundi kivu. Kwirirwa kiraturira ibiryo. N'amazi we, sinagushyira muri urwo rutiba rwawe. Kirirwa kirankubita. Kirirwa kirajya kiransurira. Ushaka umugabo. Sigaye wigunutse imisuzi, agira ngo agana agasamunyiga. Va n'imbere. Uzi ntabwo uzuraga. Imbere. Utamenyera. Ndakica pa, aiwe pa, ndakica kino. Mupfuye iki mwangohe? Mupfuye iki? Muri gupfa iki? Cyangwa mbirukane muri uru rugo? Mbirukane? Kirimo kirambwira ngo ngibye ubusa. Ceceka se wa mabyeyi. Urongera kumva buri. Ndetse ntukazashaka, uzagume hano. Nirwane nicyo kiri gutuma bankubita. Uzagume hano, papa udukubitiye. Rero runo rugo, mana, sinjye Yego. uzarota umugabo yamushaka. Shabireke mwana, umukobwa wanjye ari kubibamba. Ihute ahubwo mwana, ihute, ifite izindi gahunda. Sawa, ariko rero we umva, uzana amatwara meza, kuko hari ngo wariye umwanda ndagasa yarakaye ngo ndagomba kumuhitiramo. Oya, iby'amabiswi byo bireke, wo iza gutyo nta kwanga, ndakwereka ibyo ndamukorera. Ndasohora imyenda ye yose, ese arandegeka? Njye yarambyaye cyangwa naramubyaye? Humura, sawa, vayo. Oh la la. Dukunda imyambarire yawe, ukuvuga n'ukugenda biradukoma. Tuzahora tugukunda, nta dutandukanya nawe, niyo byansaba ubuzima bwanjye nibyo ntunze nabishyiraho, ariko ugakomeza ugakora. Nzigi nzigi oh la la, nzigi nzigi oh. Ah. Kila kitu gane kabisa. Yego mzee. Ah, Sigaza umugi. Sigaza umugi pe, sigaza gusuhuzanya n'abasiringa abasiringa. Wahumura ifaranga iyo ryaje. Ifaranga ryigishaga byose. Si byose kabisa, nari nabibonye. Oh. Big up. Mva reka nkubwire, sibyo? Wenda akazi mzee wakazi. Ubanza uvuge ucishemo kuko nanjye naramose sinjya mu bya Yesu arakarikiye baba we. Mzee, gira bwangu, gira bwangu. Ni wowe tuza. Ndigukubita ngenda meze nga babandi. Meze nga babandi si? Ubu nanjye ndigukubita mbangura kuko abambe mukeni benshi. Nakubwira nabi umusubize. Oya ntacyo, nanjye njye uranyobewe. Nanjye ni ukumufatira imyanzuro. Ugakira Sha nanjye. Umva. Sha kirajye. Kirajya tumva. Umva se. Dore nguyu. Komera. Uretse manza yabitekereza. Utanyanduza we. Aye, turashize. Ubu si uyu niwe wanshakiye pa? Amwaye. Umugabo muremure w'urukara njye Kimera ushaka uwicaye ngaho wese. Hari ikibazo si? Abi mugufi ngawe. Mugabo we ceceka ceceka. Buretse. Ndeba ariko reba. Renza amake murebe neza ariko. Murebe neza ngiye wumva ndarobanuye ndarobanura. Ukunda amafaranga ugayaguhaye kujya kunywa agacupa nayo byo nshaka. Okay, wera wera. Nabyo nshaka njye nzashaka uwo nzishakira uwo na. Sha oya mwa oya mwa. Oya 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 oya. Umva sereka mubyeyi. Ko nanjye kurasa njya ngerayo mwa, ko kurasa ngerayo neza nta kibazo. Ariko uzi njye ntabwo bikenewe. Wasanga impamvu atari gukubwira ingengo nzima. Ariko ndi hano. Wowe sibyo nawe. Bo mundu mufasha. Oya ndanze. Oya ibugarutse. Menya ubwenge ariko. Ariko umva muzee. Simwemera muraho ndumva muraho ndasimba. Umva sereka nyine reka nkwereke ko twonje wambye ngo wabirangije byose. Nderete bundi bushyashya se inga yabinyeye yose ugenda umukobwa. None sinakweretse n'uwakure ni wanjye nibyariye inzu imico wawe. Ubu ni ukuvuga ngo niyo namuterura niyo namushyira ku rutugu niyo nazana ingobyi ngamuheka. Kuba yemeye. Njye nakubwiye ko nza. Oya ndanabinda no ku ngufu ariko harakora. Uyu mukobwa uyu. Ku ngufu. Ndabyo ku ngufu nawe ujye ku ngufu nibi. Manza numvishe nabi. Twavuganye. Uyu mukobwa numvishe nabi. Ewana mbese se umva ngwereke. Oye wa mugabo uyu mugabo mukura. Ubaye iki? Na umugabo se cyane umusore? Umukura yaba niyo wagiye. Mviye wako yari yakomaye. Oye wa musore we sinshaka. Cyakoze cyazi kigisaza kirijyara kirakanyagwa. Imve wa musore we. Uzi ko nazagwa n'igice cya miliyoni. Nabyo nshaka. Basi nyundo ndayikwemereye. Umva mfite agahungu nyundo ndayiguha. Yewe njye mfite umuhungu mwiza nkunda. None se njye mbaye. Sha oya ibreka ngwereke. Kuri sayizi. Nana muhuriye we anyinjiramo neza. Muhuriye he? Nana hamwe. Hamwe muhuriye. Neza. Sha umva ko uzuko mbite naraba. Ntabwo nshaka abantu bambyiguo mu byibosi nawe beba ntabwo nawe ushobora ndeka. Ndeka. Mugabo kazera imyingingo ngiyi ko ndayikundara. Umva muzee. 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 Halo. Halo. Yes, jana nakubwiye yes. Njye ndakomisiyona ndibagarure. Arara sinakwambie kabisa. Mbo kila kitu. Sha ndikubona rero ndikubona ko wanogesha umuganda. Ndikubona bibyanze burya gukubita hasi byanze. Samurayi. Ariko gira tugire. Ibikisi. Gira tugire sha gira tugire mwagira mwa. Ibikisi. Sazana mwa ndikubona bikomeye. Ibiki. Mwene data gira tugire. Kwesi yagiye muri gira. Kubwa sinagusigiye umukobwa. Shazana mwazana mwa iyo mitoma na. Yabaye data. Nana saka kanyi bayikiremba. Oya unyise nikiremba simu ku mafaranga yanyu. Reka mubwire. Unyitse ku mafaranga yanyu. Uretse kubwire nyegura mubwire nyegura. Nyegura ngo bwire. Nakubwiye ko nindayisambura. Uretse kubwire. Sibyo? Ikibazo urakaraga nabi. Reka mubwire akantu keza. Dore ayiwe. Nese nakubwiye ko inzu nayo ndayisambura. Sibyo? Sha Ngo- barasha mwabana bisi ndetse ah Ngo mwana. Va kuri papa. Wanyana y'imbwa we. Uretse nkubwire. Inyana Uretse nkubwire. Va kuri papa. Uretse nkubwire. Ariko vinyo ntara. Uveho. Yewe, muri mu biki? We. Mumungubitire. Wakahabi. Yego. Mumukome. Ah. Oh la. Dukunda imyambarire yawe, ukuvuga n'ukugenda biradukunda.